Son gène. Un réécrit venu du Nord Kivu, de Kinshasa, du Congo central et du Kasaï oriental ont été présentés mardi 6 décembre 2022 au lieutenant-général Tshio Isongesa Christian, chef d'état-major général des FARDC à la base militaire de Kitona. Dans son adresse à ces nouvelles réécrits, venu répondre à la mobilisation générale lancée par les chefs de l'état et commandant suprême des FARDC, le général Tshio a martelé sur la discipline. C'est la discipline. La discipline est d'abord un pour battre la base de la mission. La discipline envers les cadres. Ce qui discipline les athées, place la yon armée et les athées. Ma PMF, la discipline corporelle. La discipline des hommes incarnés à armer la mission. Il faut qu'on ait comme il paie sa discipline dans l'Oignon son. Par ailleurs, le chef d'état-major général a appelé les instructeurs à un bon encadrement de ces jeunes volontaires et mis en garde contre la circulation de fausses informations sur la prise en charge de ces recrues jusque-là impeccables et irréprochables. Et c'est quel encadrement ? Il y a pas recrue. Et ça l'a assuré. La réplique est bonjour, il y a bien. Bonjour, il y a bien. Et là, pour qu'on pense à la moutarde et Satan. Les commandants passent à sa témoin. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho umutwe w'inyeshyamba za M23 wemeye gusubira inyuma ukava mu birindiro byawo nkuko byasabwe n'abakuru b'ibihugu by'akarere ndetse n'umuhuza mu biganiro by'amahoro Uhuru Kenyatta. Mu itangazo ryasohowe na M23 uyu mutwe uvuga ko witeguye guhagarika ibikorwa no gusubira inyuma ariko igasaba ko guhura n'abahagarariye ingabo z'akarere ku burasirazuba bwa Afurika zoherejwe mu burasirazuba bwa Kongo kugarura amahoro. M23 kandi inasaba ko ishaka guhura na Uhuru Kenyatta wayoboye ibiganiro byamaze icyumweru mu murwa mukuru Nairobi. Navuganye na Canisius mu Nyarugerero numwe mu bavugizi ba M23 ntangira mubaza uko bigiye kugenda. Bemeye gusubira inyuma ariko ntitwasubiye inyuma. Twasabye ko tubonana na zirangabo za CIRGL zishinzwe kugenzura imipaka. Twasabye ko tubonana na bara bakuru bashebwe etamajoro b'ibihugu bashinzwe mekanizme yo kuzashyira mu bikorwa icyo twemeye. Twasabye guhura n'umuhuza na moderateri. Tabyemera ibyo musaba rero bizagenda gute? Bishoboka bite se ko twebwe twemera bo ntibemere? Ahubwo byabarishyano. Kubera ko ibyavuyemo mu myanzuro basabye abakuru b'ibihugu bavuze ko mugomba kuva mu birindiro mwafashe nta condition. Ukuvuga ngo ntabyo mubanje gusaba ko bikorwa. Iyo uvuga nta condition ndagira ngo icyo gihe nta neza ibikiri mu rero. Niba bashaka amahoro nkuko natwe tuyatanze ntabwo bavuga ngo sans condition. Kuko ntabwo turabimukira ku butaka bwacu. Ariko bwana Kagisi urabizi neza ko ibyo ngibyo byo bavuze. Niba ari byo bavuze ndabyemera ariko natwe tuvuze ibyo twavuze, dufite ibyo twemeye, dufite n'ibyo twabasabye. Ibyo twasabwe twabitanze. Nabyo basabwa ni babitanze. Ariko se mu mutwe wa M23 mwari mwagira uwo muvugana mu bahagarariye izi ngabo z'akarere. Ibyo si ngombwa bwana munyamakuru kuko icyo wansabye nakiguhaye
kandi uko nakiguhaye ucyakira utyo bwana munyamakuru ariko ntabwo nkyakira gutyo kukimpaye ndakubaza kubindi bijyanye n'icyo mwanditse nyine kuko uravuga uti durasaba ibingibi ndakubaza ni mutabibona bizagenda gute ariko se nibaza ukuntu tubibura tubibuzwa n'icyo ariko ariko icyo ntabwo icyo kibazo nakubajije impamvu yatuma batabiduha ariko yes ariko icyo kibazo ndimo nkubaza bwana Canisius ndakubaza ni mutabibona ibyo musaba ibyo mwanditse mu itangazo mwebwe nka M23 muzabigenza mute murakurikiza wiki tuzabigenza uko rukwiye kugenda bwana munyamakuru uko nukuhe akinanirana rwose tuzabigenza uko tugomba kugenda uko nukuhe iki igikuru nuko twebwe ubwacu tugomba kwishakira amahoro kandi tugasakira nabo ducunga umutekano ibyo tubasabye rero niba biduha imana ishimwe niba tabiduha bizagenda bityo niba tabiba hano kuvuga ngo muzakomeza mukiri intwaro hasi ntago muzongera kurwana bwana munyamakuru wimvugira ibyo ntavuze je gusa ndakubwiye ngo byanga byakunda tugomba kwishakira amahoro reka tubasabe badufashe kugira ngo tubone amahoro niba tabikora tuzayiha bisobanuye ko rero intwaro muzishyize hasi by'akanya gatoya ariko muzongera muzegure twubahirije kuba dusabye twazishyize hasi nabo niba duhe ibyo twabasabye bwana munyamakuru ikibazo kirimo ihurizo nuko bavuga ko mugomba kuzishyira hasi ntacyo musabye sans condition ariko bwana munyamakuru uri mu nzu yawe wambwira ngo yisokemo sans condition bibaho zirikana ko ubutaka twicayeho nubwa Congo subwa Tanzania subwa Yongora subwa Kenya kandi ubwo turi Burundi turi muri Congo by the way ariko kuko ibyo muvuga rero bitandukanye n'ibivugwa mu itangazo bitandukanye n'ibisabwa n'abakuru b'ibihugu ndumva ayo mahoro murimo muvuga bwana Canisius araregetse ntabwo biragoye kugira kuyageraho nimba mutumvikana kuri izo none amahoro nuko tujya gupfumbatana n'ingagi ndagira ngo amahoro badushakira ku butaka bwacu bakabushakiye ku butaka bwacu nyine byo twemeye natwe nk'abaturanye kabayobozi b'ibihugu bashyira mu gaciro bakareba amahoro y'abantu nimba nkumva neza ibyo ushaka kuvuga no gutabyerura ariko uravuga ko nibatabaha ibyo mushaka muzakomeza kurwana ariko se nibataduha ibyo dushaka bo babaza batwifuriza ikihugu bwana Kenyatta wayoboye ibi biganiro hari icyo mwari mwavugana kuva byarangira twavugana nabo tutavugana nabo se ngombwa ko tubitangaza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo M23 iravuga ko yiteguye kuva aho yafashe muri aya mezi birashize no gusubira mu birindiro byayo bya mbere ni inkuru ya Alia Sankadarius umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika igoma Benshi mu mpunzi zitandukanye ijwi rya Amerika ryavugishije berekanye ko babishimiye bakaba basaba ko rishirwa mu bikorwa mu buryo butatinze zigatahuka no gukomeza imyuga yazo aba ni Bora Uzima ukora mu itangazamakuru na Christian Rukundo w'umwarimu bombi bahungiye igoma bari bahamaze amezi agera kuri abiri ugwambaye icyizere cyane mu buryo buryo kubera abarebere ndabwo bari kimenga abasirikare bo mu mugi ukoraga n'abarebere muri barinya ariko sirikare wa leta ndabwo mu barinya kubera wizi niba ashagara nabi wakura abakuru be bakagusaidia twebwe twishimye ikiganiro cha Nairobi kubera babonye ko byarangiye neza kugamba ni byishimo kubona kuva hejo aba M23 bagambye ngo bazabaho bafashe hose muri bucuru ni gice kimwe cy'amasisi twebwe abaje ne bucuru ni byishimo bikaba biduhaye ikizere ko amahoro aza garuka mu mirongo Laurent Mugiraneza akomoka irucuro afite ikizere kinini ku myanzuro yafashwe i Nairobi n'icyemezo cy'abarwanyi ba M23 avuga ko imitwe yose y'inyeshamba yafashe umugambi umwe ibyo bishobora guca M23 intege kuko nta nyungu iri bukomeze kugira mu kurwanya yonyine guverinoma yifuza ko ibyo M23 yatangaje bitaba bisigara ku gipapuro gusa M23 kuza kuvuga ko igiye kuva aho yari mu birindiro yaririmo ahantu mu burere yafashe ndari guturukana na iri atangazo y'i Nairobi ahubwo ni kubera secretary d'etat américain hajya na Biden wowe nyine ujya icizere cha nuko Amerika ari yibahagarariye yatubwira neza yuko ibi bintu bishize bitazagaruka niho twagira icyizere ariko icyizere kuri M23 n'amagambo yayo yavuzwe ibyo ndacizere bizanye kubanyarucu kurundi ruhande